tubyita ishyano se oya twaba dukabije tuvuge ko nawe uvumira itararenga se ahari twaba turi mukuri noneho cyangwa se twiyakire nk'aba bandi baheze kwishyiga oya nanone se umuco w'abene kanyarwanda kuko amateka usanga tugira abatsinzi cyane iyo nibuka ko hasohezwaga uyu munsi ngo rino hakuno yaho nyina nsibura nyebuga yanyariye ikivaho ngo umwami w'u Rwanda w'umunyabibwira uganzo ngo siyo nawe ubanza amazi yararushaga yararushaga imvura yo mu ijoro ryera aho ibitonyanga byabo byagwaga ku mitwe y'abera batatinyaga ko ari abashyitsi bagasesekara mu kinyaga bari imbere nta bwoba yewe ubanza abanabo bizasaba ko tubaraguriza kwa Miranzi ya nyamunsi nyirasenge wa wera wo mu bukunzi hirya hangaha. I feel so happy. I want to say thank you to whole team from the cyclist, my teammates. Ndishimye cyane. Ndashaka gushimira ikipe yose, abakinnyi dukinana, abatoza, abamaseri n'umunyamakuru yewe tugendana. Buri umwe wese kuko intsinzi iranshimishije kandi ndashaka gutwara utundi duce. Tuzarebeje uko bizagenda. I'm so happy. I want to win more and we will see tomorrow. Bayita bitandukanye. Bakayiha amazina menshi bitewe n'uko bayibona cyangwa se bayumva. Bamwe bazakubwira ko iteye ubwoba kurusha na ka gace kazwi ka mpande eshatu ya Bermuda. Abandi bakubwire ko banza ari rya shyamba ry'inzitane Yeremiya yahanuriye Abanyegiputa. Bamwe bajya kure bakavuga ko itagendwa ndetse ngo ahora hijimwe nko muri cya gikombe cy'ijicucu cy'urupfu kimwe mu Kristo yanyuzemo mu gitabo cy'umugenzo uganaho ntibuka. Barahavuga ye bakayivuga gusa iyo hageze. Wakirwa we n'amahumbezi ibiti by'inganza marombo biharangwa. Wakirwa n'amajwi ahogoza kurusha kayirebwa y'inyoni zitandukanye zihabarizwa. Wakirwa n'abagabo bahagaze bwoma bahorana urugwiro bambaye ibisa aho bahora biteguye kurwanirira buri umwe wese wahisemo kurinyuramo. Gusa unakirwa n'abaturage bahabarizwa ahari bake banazi ko agace gatowe. Amagare turishimye. Kubona nubwo atari yatugera ariko mukanya nabe bitugezeho urabona ko nako twataye akazi nubwo tukarimo ari urabona ko nkorera RB ubona navuze atereka tubanze turebe iryo gare uko rimeze n'abashinwa ubu ngubu n'abashinwa badushigikiye bari kutubwira yuko bagomba kugira ute tugomba kuza kureba igare ubwo niturangiza kureba igare turasora mu mirimo yacu nta kibazo ngeye imihanda yo uruzuye mbo ibintu bisigaye bikeya ni naho tuba turi gukora ariko bweye ndumva wabaye umugi ukomeye cyane kirahe no kunywa kirahenze muzatuvuganire uko inzoga zo zaruriye nubwo nazitubuza mutumwe nkeya ariko ziruriye da none se ko twakiguraga 170 nyabugogo na zahe na hano hose 170 icyuma none rakigeze ku 2500 cyangwa 2000 ubwo ko bazitaruriye ni Nyungwe ishyamba kuva muri 2004 ryagizwe parike y'igihugu ibarizwamo amoko arenga 1000 y'inyamaswa harimo nayo inyoni arenga 200 hamwe na twa dukoko twenda kumera nk'abantu rebamo byinshi byiza za risore iri ni naryo byinshi byaje guhindukiramo mu gace ka gatatu ka Tour du Rwanda isiganwa ry'amagare rizenguruka igihugu rigatwarwa n'abanyamahanga bijya gutangira n'ubundi abanyarwanda bari mu basohotse mu gikondi bwa mbere ngo bajye gushaka amanota hakiri kare aho Didier Munyaneza Mbappe na Twizere Etienne bajyaga mu itsinda ry'abakinnyi batanu bagiye kare cyane gusa bitandukanye n'umunsi wabanje abo bakaba batarengeje iminota 4 barushaga peloto byatumye bagarurwa hakiri kare ubwo basiganwaga bageraga mu ishyamba rya Nyongwe iba ariko byibura byatumye Mbappe agumana umwenda w'urusha abandi gushwekora mu muhanda hagati sprint intermédiaire. Etape yagoranye mwabibonye nkanje gahunda yanjye kwari gufata amayebyiri uyu munsi kwari kugumana mere sprinter mfite amanota menshi ndetse ngafata na grimpere nari nagerageza ibishoboka gushaka break yo birampera ariko mbere ya grimpere ya mbere nkimara kuyijyanza kugira ikibazo cya pan ndatabakesha kumpindura igare ijante bita bisaba ko iproteza urumva ntago nagomba kongera gukora break yango binkondere ubwo nagumye mu iprotayi mu byukuri yari competition ikomeye cyane cyane hamanuka habayemo crash nyinshi zari bigoye ariko ntekereza ko ibyo twakoze zari biriya kandi gahunda iracyari ndera ubwo basohokaga ishyamba Itmal Enhom wari wambaye mayo jaune yaje gusetsa abahetsi ubwo yashakaga kugenda ngo arebe ko yagumana umwenda yari yambukiye ku butaka butagatifu
oya ariko yahisagarurwa nabi n'igikonde cyarimo gitegura abanyarotsi beza babo rikipe ibiri nako byaje kugenda koko amakipe ya Sudan Quick Step Total Neige na Israel Premier Tech yaje kurekura abandi nabo bati twatanzwe igikonde gicikamo kabiri inkwakozi zitangira kumanuka zigana ku isoko rya Rusizi abandi nabo basigara bafana nubwo ntako buriya mono self atagize ngo agiye imbere y'abandi byarangiye Jonathan Restolopo yerekanye ko imihanda yizi kuva hambere niko gushyira ipine bwa mbere ku murongo wasorejweho agace ka gatatu ari nako yegukana agace ke ka karindwi muri Tour de Rwanda kuva yabaho ntawe ndore wakora nk'uyu munyakolombiya ndetse nk'uko twatangiye tumwumva byivugira we intego no gukomeza ngo kubera ko hari umugani yumvisha w'umunyakolombiya kwa ihene yonye ihoramo intsinzi ye yatumye umubiri ukiri muto w'ikipe ya Sudan Quick Step yongera kugarurira ikozi y'ikipe ari nako yambara umwenda w'umuhondo nk'uyoboye abandi mu isiganwa kugeza kuri uno munsi dore ko ibirometero 169 na metero 170 bimaze gukinwa amaze kubinyonga mu masaha 7 iminota 4 n'amasegonda 12 izina rye ni Pepin Lindelik. Well, actually, we did the whole race at the front, so we had the race in our hands, but urebye isiganwa ryose twari imbere twari turifite mu ntoki nkuko twabikoze ejo. Ikibabaje ntabwo twashoboye kwegukana agace, ariko ubu dufite mayo jaune mu ikipe turashaka kwitwara, rero tugiye kureba uko twayigumana. Tuzagerageza kwitwara neza mu gusiganwa n'ibihe kuwa kane, hanyuma n'uduce tubiri twanyuma i Kigali. Ndakeka bizatuma tuyitwara mu rugo. Uyu muharandi akurikirwa na benshi basangiye uruhu, aho kugeza ku wanya 16 bose banganya ibihe. Iyo urenze nibwo wone umunyarwanda uza hafi. Mugisha Moise wari wijeje abanyagihugu cye ko uyu munsi yigaragaza yagaragaye byo kubera ko Rusizi yahageze aza no guhembwa nk'umunyarwanda witwaye neza, mu gihe mugenzi we Hashim Tuyizele yaje gutahana umwanya wa 90 mu bakinnyi 90 bashoje isiganwa rya none. Kuri uyu wa gatatu urajyana n'inzira ya Kivu Belt, aho kamwe mu duce tugufi muri iri siganwa karebuze kuva Karongi kerekeza i Rubavu ni ibirometero 92 byonyine cyangwa se byose bitewe n'uko wabifata. Gusa ni Tour de Rwanda 2024 kuri igihe sports hamwe na burumwe uyu munsi n'ejo hamwe na burumwe none n'iteka ryose.